ufite ikintu watanga kugira ngo ubeho nanjye mbeho n'abana genda shyiramo ipantaro ugende kuri KBC icyo gihe twabaga Kacyiru ube ujye kuri KBC yako wahura n'umugabo niyo yaguha n'igihumbi yewe nari narahuzwe umugabo wanjye nkumva simushaka kuriya umubyeyi ashobora gufata neza umugabo mu buriri wumva njye bitandi ahubwo nifite amarari yo hanze bakunzi ba Holy TV Rwanda kandi tubaha ikaze aho tugiye kuganira n'umutangabuhamya wacu atubwira uburyo Imana yamukuye ahantu hari hakomeye. Turabasuhuje nshuti bakunzi ba Holy TV Rwanda burya Imana ishobora byose kandi nawe aho uri niba ufite uburwayi bwananiranye ntacyo Imana itakora. Icyo usabwa gusa ni ukutugana kuko muri ino minsi turajya twakira abantu bafite ibyifuzo bashaka ko senga Imana cyangwa se bashaka gusengerwa Imana bashaka gukira abo ngabo tuzabakira n'abantu bafite amashimwe bagiriye umugisha wo kuba bakirira muri Holy Spirit Church abo ngabo nabo tuzabakira bavuga imirimo n'ibitangaza Imana yagiye ibakorera. Mutumirwa wacu turaza kukwakira ariko kandi uraza gutangira wibwira abantu ariko mbere yuko agira icyo atubwira nagira ngo mbibutse yuko niba utari wakora subscribe kuri channel yacu urimo urahomba byinshi. Kora subscribe ntarirarenga hanyuma ujye unasharinga uha abantu bamenye ko Imana ikora bamenye ko Imana igira neza kandi ujye ukane no kuri ako kazogera kugira ngo notifications z'ibintu byose dushyizeho umunsi ku munsi bijye bikugeraho. Tubahe ikaze kandi duhaye ikaze umutumirwa wacu ikaze watangira utwibwira hanyuma ukabwira n'abakurikiye Holy TV Rwanda uri ubundi umutumirwa wacu urinde uri muntu ki mbere yuko ubu uri we ubu ngubu kera wari intungane wari muntu ki ugiye gutangira twibwire n'abantu badukurikiye bashira amatsiko yego murakoze umubyeyi Imana yagiriye neza ikura ahantu habi mwesawe ibyaha ariko ntarajya ku buhamya bwanjye ndagira ngo mbanze mbibwire nitwa Uwamurera Jeanne ndi umubyeyi w'abana batanu Imana yangiriye neza agakiza nkura mu byaha ubundi iyo tuvuga ibyaha umuntu ashobora kumva ko ari ibyaha byoroshye ariko njyewe nari umunyabyaha njyewe uciye aha ngaha ndi kubabwira nari umumama ukora ibyaha nari umusambanyi Satani yari yarambase abantu bajya bibwira ko Satani adakora Satani bakamwumva gutyo ariko Satani arahari arakora njyewe nari umuntu w'umusambanyi nari umunywatabi w'inzoga kandi ndi umubyeyi nari umuntu ukora ibyaha bikabije biteye ubwoba ariko nje aha ngaha kubabwira imbaraga z'Imana imbaraga zihindura imbaraga zikora imirimo n'ibitangaza umwana w'umuntu atabasha gukora njyewe Satani yari yaranteye navuga ngo yari yarampaye igihanda gikomeye cyo guhurwa umugabo wanjye ari ukubera imbaraga za Satani njyewe nari narahuzwe umugabo wanjye nkumva simushaka kuriya umubyeyi ashobora gufata neza umugabo mu buriri wumva njye bitandi ahubwo nifite amarari y'ubusambanyi nkumva mbese nakwibera igihumuro cyo hanze
mbese nanjye nari mfite izindi mbaraga zindwanya zinankoresha ariko ntazizi ariko naje kumenya nyuma yuko mfite izo mbaraga zindwanya maze gukizwa Imana maze kumpa gakiza none tutari twagira kuri Jani abantu bashobora kwibaza ise Jani iki cyari cyaramuteye kumva yarahuzwa umugabo we ese Jani ubundi ambanya busiye butangiye ari umudamu cyango se arije nge mpura nabantu akampa ubuhamya akambwira burya rero kubera ko nari menyereye abahungu we ndabishuti zanjye batwabaga ishuti abamenyera nyine nageze ku mugabo wanjye nda numva nta hwanye nabo we ibyo byatangiye byari byatangiye uri umudamu cyango ubundi mbere ukiri umukobwa cyase mu bwana bwawe ubwo byabyifashe bite nge natangiye kumva ko ndari cyabagabo wo hanze usambanye ariko ndi umudamu izo mbaraga zatangiye kunzaho umva nshaka umva mfite amarari y'ubusambanyi nari ndi umudamu narashatse nibwo ibyo bintu byatangiye kunzaho umva nishakira abandi bagabo satana ntiyuzi igihanda nkumva umugabo wanjye si ni mubi umva simushaka mbese izo mbaraga zitangira kunzaho nyine ntangira gusambana ndi umudamu kuko ndi umwana w'umukobwa ntabwo ibyo bintu najya bijyagamo ahubwo nabonye byatangiye kunzaho ariko nubatse mfite urugo birashoboka yuko ahari rimwe na rimwe harya abantu bajya bajya gushaka wajya gushaka urugo ugashaka umuntu wenda utamukunze ahubwo umukurikiye wenda ikintu runaka bwaba ari ubukire mu bijyanye n'ubuzima bwa buri munsi cyangwa se ibindi bintu afite byari bigukuruye mbese numva utari umukunze niki cyari gituma ngiye kumushaka waduhaye mu ncamake byari bimeze bite ubundi ukuntu kugira ngo mbivuge neza n'abanyumva babyumve bumve ko ari Imana ibohora bumve ko ari Imana igira neza bumve ko ari Imana itanga agakiza njyewe ukuntu byagenze ubundi twarabanje turakena ubukene buratwica kugeza ubwo noneho neza inzara inyishe inyice abana nari mfite abana babiri inzara irabica nyura mu rugamba rutanyorohere cyane ndetse nawe arabibona abona yuko inzara yateye abona ko nta kazi nta kintu na kimwe dufite mu mujyi wa Kigali twari dufite amafaranga arashira arayoyoka noneho kubera ko yaracuruzaga nta kintu yaracuruzaga ari umucuruzi nta kintu na kimwe abuze noneho muri makeya bishobora kuba ari byo byabaye intandaro kugira ngo wemere kubana nawe kubera ko yari afite ikintu yakoraga kijyanye n'ubucuruzi yaracuruzaga noneho mbona nta kibazo afite mbona afite ubuzima ndavuga ntireka nemere n'umutware wanjye mushake turabana ariko ubwo njyewe nyine nari nishinjikeje ibintu nagiye nishinjikeje ibintu numva yuko ibintu ari byo bituma umuntu abaho ariko Imana yo mu ijuru nayo yanyeretse yuko ibintu biza ari uko babanje kuyubaha no kuyubahisha kubera yuko twarabanye ibintu bihita bihomba birashya amafaranga yari afite arashya neza arakubitwa nta kandi kazi kandi yari afite nta bundi buzima bundi nyine yari afite ariko bimaze gushya amaze guhomba araza gushakisha kora ibintu bisuzuguritse nyine kugira ngo dukunde tubeho noneho na bya bindi nabyo yakoraga arabibura noneho tuza gusonza inzara iratwica ubuzima buba bubi kugeza ubwo noneho nawe ubwe ambwira ati rero njyewe dore nta kintu dufite turya nta mibereho n'imwe dufite none wowe ikintu tugiye gukora wowe ufite ikintu watanga kugira ngo ubeho nanjye mbeho n'abana genda shyiramo ipantaro ugende kuri KBC icyo gihe twabaga Kacyiru ujye kuri KBC urebe ko wahura n'umugabo niyo yaguha n'igihumbi ariko ubashe kukizana tubashe kurya kugira ngo tubeho muri make nkurikije uko bivuga ni intandaro yo kugira ngo wumve ukeneye n'abagabo nuko umugabo ari we waguhaye imbarutso arakubwira ati genda none si wari ukohereje ngo ugenda nyine oya ibyo ngibyo byabinyohereje mu buryo bw'ubuzima bubi twari turimo ariko ntago mu by'ukuri ntago umugabo yakwishimira ko umudamu abonana n'abagabo atari ubuzima bubi none se yego dukomeje ahangaha nshobora kwibaza ikibazo ubundi yumvaga ko akohereje ngo uwo mugabo aguhe igihumbi wagikoreye mu buhe buryo mu buryo bw'ubusambanyi yes mu buryo bw'ubusambanyi kugira ngo nyine dusambane kugira ngo
amafaranga mbashe kuyabona kuko yabonaga ko nta handi hantu wenda nayakura. Aravuga ati kugira ngo wenda abashe ababa yayabona vuba reka tubigenze kuriye. Ubuzima nyine buba bubi cyane icyo gihe naragiye nyishyiramo nkaho kugira ngo Imana nyereka yuko ari Imana ifite imbaraga ifite n'ubutware bwayo naragenda namubura ndaza icyo gihe naramusigiye umwana w'amezi atandatu ndaza asanga yahogo yari nijoro inzara ari nyinshi ubuzima ari bubi arangije ndamugana nta kintu mbonye arangije arambwira ati niyombe menya ntugende kubera ko umwana wanjye yarize yahogoye ati Imana tubwo uko mbigenze nte niki kinakora ati kugira ngo tubashe kuvaho arangije akajya agenda yajya ku ndege agiye gushaka ibintu by'ibiraka akabibura mbese ubuzima buba bubi cyane ageze ubwo noneho anyohereje no mu cyaro iwacu amvuka anyohereza yarambwira ati rero ati genda ujye ujyana abana ati urebe ko hari wabona ubuzima nanjye ndasigara ahangaha ningira icyo mbona nzaza nkukureyo ubundi tubashe kurya amafaranga mbashe kuyabona ariko icyo gihe ntabwo ariko byagenze naragiye nibwira yuko nasigara mu mujyi aribwo nzabona ubuzima buzima ariko ni hahandi Imana itakugiriye neza ntawa kugirira neza Imana itaguteture ntawa guteturura n'ubundi ibyo ngibyo byarabaye ndagenda mu cyaro nkuta y'amezi atatu ndagenda ubuzima buba bubi cyane njyanye n'abana nta n'umuryango ngira navuga ngo uramfashirizayo icyo gihe birancanga cyane ariko kubw'amahirwe y'Imana yaje kumpamagara arangije arambwira ati ngwino ni uko biri kose ubuzima bw'i Kigali butandukanye n'ubwo mu cyaro ngwino nzajya mbasha gupfundikanya ubashe kurya ndongera mva mu cyaro ndongera ndazamuka ndamusanga sanga n'ubundi ko namusize n'ubundi ni ko ari bwa buzima bubi buracyahari ariko ndagira ngo nkubwire ngo nanjye ubwanjye nararebye nditegereza mbana ndatsinzwe nkajya nireba nkavuga ngo se byibura uwandemye n'indi ese byibura hari uwabasha kunyumva ese hari uwandengera none nanjye nza gusubiza ubwenge inyuma subiza ubwenge inyuma ndavuga ngo byanze bikunze hari uwatumye mbaho byanze bikunze hari uwandemye byanze bikunze ntabwo nishyize ku isi nabaye nk'umuntu ukangutse kuko aho ngaho mu cyaro yanyohereje n'ubundi aho nagiye n'uwe nta buzima buzima nabonye nta mibereho mizima nabonye ahubwo byabaye bibi cyane kurenza nuko nguko nari ndi mu mujyi mbese nakubise hirya nkubita hino biranga mbona neza neza nta nzira mbona ahantu hose harafunganye mbona meze nk'umuntu uri mu gicuku mu ijoro ridacya ariko ndagira ngo nkubwire ngo nabonye imbaraga z'Imana buriya reka mbabwire bibiliya iravuga ngo hamagara hari uwakumva nanjye narahamagaye mpamagara niherereye mpamagara bucece narinda ahantu mu cyumba cyanjye umugabo yaragendaga avuga ngo agiye ku ndege kwicara ngo arebe ko hari uwamuhereza akazi abashe kuturengera noneho nabona arenze irembo nkahita nkikorera icyo gihe twakodeshaga ari akakiro akazu gatoya twakakodeshaga icumi nayo kuyabona ari ikibazo no kurya ari ikibazo noneho nabona arenze irembo nkavuga ngo byanze bikunze ngiye guhamagara hari uwanyumva ndangije abona arenze irembo nkahita nkafata nkakikorera nkagashyira ku mutwe nirukanka mu nzu nkazenguruka nk'imyenda nkayica nkasenga nkarira nkigaragura kandi nari umupagani ntabwo nari nyizi sinari nzi urusengero ngo ruba hehe sinari nzi ngo umuntu yasenga Imana ikamwumva ite ariko ibyo bintu byanjemo muri njyewe ndavuga ngo reka nsenge wenda ahangaha utangiye gutekereza ko ukwiye kugira uwo utakira ko hari uwakumva ese ubundi ko utaramenya Imana ni iki cyaguteraga kumva ko ufite umuntu watakira uri bukumve icyabinteraga ni uko nabonaga nta mbese nari nishinjikirije umugabo mbona nawe ibyo amwishinjikirije mbona nta kintu kimwe yifitiye mbona nawe ibyo yari afite bimushizeho mbona mbese yemwe mbonye bimushizeho neza anavuze ati genda no mu ntara urebe ko wabasha kugira ubuzima naho ngezeho barantera utwatsi naho baranshisha ubukanya naho mbona mbese nta buhungiro na bumwe mfite noneho nibwo naje kumera nk'umuntu ukangutse ndavuga nti wenda reka ntake reka mvuge reka wenda ndwane ishyaka wenda hari uwanyumva hari uwandemye numva mbese byanze bikunze ntago ninjye wishyize ku isi nuko noneho
umuntu udukurikira ashobora kwibaza ariko Jani ubundi aho ngaho agiye mu cyaro umugabo amwerezaga mu cyaro niho yatangiye kumva akeneye abandi bagabo yanga umugabo we muri icyo gihe cyangwa n'ubundi byari byarabaye byari bimeze bite watubwiye cyangwa se byabaye nyuma ibyo ngibyo byo byabaye nyuma nyine ndagira ngo nkubwire aho ngaho ndaza kuhagera cyane ni ukuvuga ngo ubwo nkomeje aho ngaho nari ngeze nk'uko nyine mbikubwiye Imana nyine yaranyumvise nyumvira aho ngaho mu cyumba nubwo ntasengaga nta rusengero nagiraga nari umupagani ariko data twese wo mu ijuru ahantu hose nyine ukuri arumva rwose naravuze nti reka nsenge nigaragure data hari ubwo hari icyo yakora kuko narabibonye hari icyo Imana yakoze umugabo yaragiye ahura n'umuntu yahuye n'umuntu aravuga ati se wa mugabo we wajya kukwihera akazi koko umugabo nta kazi yagiraga uwo muntu aravuga ati ntacyo njyana aragenda muha akazi yemwe akagiye yajyaga muhemba n'ibihumbi 5000 ku munsi 5000 naraburagana 500 naraburagana n'igishere cy'ijana urumva ko ari amafaranga menshi cyane yaranyije hari nko muri ryari muri 2008 mu mwaka wa 2008 niho yabonye akazi umuntu Imana imukubita y'igikundiro arakabona akajya sana nkarya nkanywa ndetse mbona ko hari ikintu Imana ikoze mbona ko ryasengesho nasenze ndi mu nzu yanjye mbona ko Imana yabyumvise ndavuga nti byanze bikunze hari iki Imana ikoze kandi ntabwo nari nkijijwe nari umupagani noneho Imana iza gukora imirimo n'ibitangaza cyane umuntu Imana imushyiraho igikundiro ku mutware wanjye aramukunda cyane aravuga ati noneho ngiye nanabakunze ubu ngubu ngiye kubagirira neza mbihere n'isambu isambu muhinge mujye mugaburira abana mbese buri kimwe cyose mujye mugikora numva ko Imana hari ikikoze noneho aduha n'inzu iyo sambu yari irimo n'inzu aduha buri kimwe cyose mbese Imana adukurura n'amazi ibintu byose mbese Imana mbona hari ikintu ikoze mbona Imana ihinduye amateka ariko kuko ni umuntu ubwo narariye nyine ndadamarara ndibagirwa noneho ntangira ku satani atangira kunsatira cyane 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 noneho ntangira no gukora ibindi byaha urumva ko mbere nashakaga kumuca inyuma kugira ngo mbashe kubaho noneho ntangira kumuca inyuma ntangira gukora uburaya ntangira no kumva ntamushaka kubera ko mfite ubuzima buzima mfite imibereho noneho satani no hanzanaho igihanda noneho burundu numva noneho simushaka numva simukeneye noneho ntangira noneho kumva ko noneho atarankwiriye ntangira kumuca inyuma ntangira kumuca inyuma cyane nkamuca inyuma mbese nkamusuzugura noneho nkumva simushaka noneho nawe yabona nk'ibintu mukorera nawe akavuga ati noneho uyu nguyu uri kungira gutya nawe mbese ntitwahuzaga ni ukuvuga ngo umugabo wanjye yarazamukaga ngiye nkamanuka ntitwigiraga duhuza na gatoya n'aka na gatoya nkumva simushaka twajya mu buriri nkumva simushaka nkumva mbese nko kugira ngo mukenere nakenera abandi bo hanze noneho ngo nkinywera inzoga narangiza nkikorera ibyanyine nkisambanira umva iwe simushaka mu buriri nkumva naramuhuzwe nkamubona nk'umuntu nyine utari umuntu nkumva mbese simukeneye ariko Imana yo mu ijuru yo kabyara ingirira neza impereza agakiza yampaye agakiza ndushye ndemerewe ndushye cyane ndushye ndemerewe mbese bingoye cyane Imana yo mu ijuru impa agakiza Jani yaratangiye kumva ko arambiwe abagabo kandi wenda yarabonaga umugabo yaramaze kuba mubi ubundi ni mu buhe buryo yumvaga arambiwe abagabo cyangwa yararushya ate waduha mucamake ubundi ukuntu njye nari meze nyine mbese nk'ikintu kigukoresha hari igihe ngo umuntu yigaragura mu byaha cyane akabikora cyane nyuma akabihaga pe njyewe ntabwo ngiye kubeshya pe nari mbihaze kubera yuko nabikoraga mbona ari nk'ikintu kinsunika ntanabishaka kubera gukora ibyaha cyane kubera mbese umuntu akanywa inzoga nyinshi akarenza urugero ari umubyeyi afite abana yitaho mbese ugakora ikintu ukumva mbese wagihaze ugasamba ukumva mbese ni nk'ikintu kiguhata nawe ntabwo ubishaka mbese ukisanga ubirimo
ukashidu kubirimwo atari wowe ubyijyanye mu mbese hari izindi imbaraga wumva zigusunika nanjye numvaga uko byanze kunza hari izindi imbaraga zinsunika ariko haje kugirwa neza n'Imana Imana mbona impa yagakiza numva ndabihatse numva ndabizinutswe mbese numva nanjye shaka kuba umuntu muzima nk'abandi numva nanjye shaka kuba umubyeyi ngo nanjye ndera abana banjye bakure mbese nanjye mbe umuntu mushya nk'abandi bose abaga wigendeye uko biri kose umuntu cyumwe umugabo we aba yagiye atayi rugo yasize abana icyo gihe abana babaga basigaye basigaranye nande ese wagiye guca umugabo wawe inyuma n'ubundi abana batwaye byabagenyeze bite naragendaga nkavuga ni ngiye kujya muri bar abana nkabasiga kuri mfite utwana hamwe harimo kari gakuzemo gakya kareraga ubandi nkagenda nkigira nko muri bar nkagenda nkinywera inzoga nyine nkikorera ibyaha gutyo nyine numva ko ari ibyo nyine ari bwo buzima bwanjye ngiye numvaga ari bwo buzima bwanjye numva wenda ari iyo mibereho cyangwa se nabona n'ikindi gikundi gutya nkavuga nti wenda niyo mibereho y'abantu niko abantu babaho mbese ni kwa kundi umuntu avuga nyine ngo iyo umuntu mbese ngo kuvuka bushyashya ngo kuvuka bushya mbese nanjye numvaga ko ari bwo buzima bw'abandi bantu numva ko nta bundi buzima bundi buhari numva iyo ari yo mibereho numva ko ari uko nyine abantu babaho nyine nta bundi buzima bundi biriya bintu biza navuga nyine dufite ubundi satani araturwanya pe njyewe ndahangaha ndi kumusenyera kuko nta kiza nigeze mubonaho nta kiza namubonyeho ndahangaha musenyera kubera yuko nta kiza namubonyeho ubundi ni ukuvuga ngo wowe wisanga ubirimwo wisanga ubikora wisanga mbese izo mbaraga nawe wumva ko ari bwo bundi buzima kuko hari uwo kongorera akubwira yuko ngo ibyo urimo nta kibazo nta ribi ni byiza ukumva ko nyine ari byiza ukumva ko mbese nta bundi buzima ari ubwo ngubwo abantu badukurikiye wowe ukurikije uko byatangiye wakumva ko imbarutse yo kumva ukeneye abagabo yaturutse kuki ese bye yazaba ari inshuti mbi wari ufite zikaba arizo zakuyoboraga muri izo nzira cyangwa se mbese watubwira wumva iyo usubiye inyuma muri ayo mateka wumva imbarutse yo kumva ukeneye abagabo benshi yo kumva ukeneye kwisambanira wumva yarabaye njyewe rwose ntagaruka kuvuga ngo ni abantu gusa turi ku isi kandi isi irimo satani kandi satani arakora pe ni ukuvuga ngo satani ubundi atubamwo satani atubamwo akanatugendamwo akanatwongorera iyo rero utaramenya imana ngo ukizwe umenye imana byanze bikunze ya majwi akubwira ngo kora iki kora iki kibi byanze bikunze nibyo ukora nibyo ujyamo nibyo ukora we wenyine ni ukuvuga ngo iyo utarakizwa ngo umenye imana mbese arakwiyoborera akajya akubwira ngo kora iki kumva ko ariko mbese kugira ngo ubimenye navuga ngo kereko ucijijwe nibwo ubimenya ukamenya za mbaraga mbi ukamenya mbese ubona itandukaniro iyo umaze gukizwa umaze kwakira umwami n'umukiza wawe mu bugingo bwawe nibwo umenya za mbaraga zakurwanyaga nibwo umenya ko bya bindi wakoraga atari byiza ariko iyo ukibirimo uba wumva ari ibisanzwe uba wumva ko byanze bikunze ari bwo buzima ariko abandi babaho ariyo mibereho ariko iyo uri umuntu ugakizwa ukwemerera umwami n'umukiza akajya mu bugingo bwawe nibwo umenya yuko bya bindi wakoraga atari byo ari bibi nuko rero urakijijwe byagenze bite kugira ngo wumve ko none ukeneye gukizwa cyangwa se wakire nuko gukizwa kuko umuntu wari umaze kwivuruguta mu bintu nk'ibyo ngibyo rimwe na rimwe sinzi niba waremeraga ko nuko gukizwa kubaho cyangwa kunashoboka ariko se noneho byo gukizwa byo bije bite byo ubundi nyine ni ukuvuga ngo njyewe kwa kundi nyine nari ngeze habi nari nshonje nari ndushye inzara inyishe meze nabi nkavuga nti reka nkore gutya reka nsengere mu cyumba ntake wenda hari ubasha kunyumva ni ukuvuga ngo no gukizwa ntabisanisha nk'aho nabyo ari nkabyo njyewe nabonye ndushye ndwana n'umugabo buri munsi umugabo umusuzugura mbese namufata nk'umuntu mbese nanjye mbona mbese ndushye nkumva nanjye ndagendana kwa kundi
hari umuririmbyi uririmba ngo yadutuye imitwaro ngo yaduhetamishaga nanjye ni ukuvuga ngo nanjye nari ndushye numva ndushye ndiwundi wundi kandi umuruho wanjye ni ngiyeho ngenye n'uri ku gahanga nta wundi muntu ushobora kuwuntura nta wundi muntu ushobora no kubibwira cyane ngo abyumve cyane nk'uko nge nari ndushye ni ukuvuga ngo ngiyeho naricaye ahantu ndarira ndarira cyane nkabwira Imana nkavuga mu mutima nkavuga ngo se nanyi ibi bintu bishobora kumvaho ese nanyi shobora kuruhuka ese nanyi shobora kumva ko nanjye nabo umuntu nk'abandi shobora kumvikana n'umutware wanjye se bikagenda neza ese ni igiki nakora kugira ngo nanjye mbeho neza nk'abandi kuko numvaga ndushye cyane ndemerewe n'ukuri inzira zanjye numvise ndushye ndavuga nti ukuntu ubundi byagenze kugira ngo mbashe kumva ko nakizwa nanjye nakwakira umwami n'umukiza mu bugingo bwanjye hari ahantu hari ku murindi ku isoko habaye amavuna y'abadive ndavuga nti reka njyeyo njyayo ngezeyo barigisha numva ndafashijwe nubwo bwa mbere nyine nari ngiye mu nzu y'Imana numva ndafashijwe ndavuga ariko numva ibyo mfite nkumva ibindimo numva ntibihagije ku buryo nakizwa neza nkamira umwami nkumva mbese nkumva ndashaka ko Yesu angirira neza nkumva ntibihagije neza numva ndabishaka biranyoterwamo nkumva ndabishaka ariko nkumva nabyo ibyo bigisha nuko babwiriza nkuko babikora nkumva ntibihagije nkumva nanjye hari ahandi hantu ushaka kugera ku buryo numva nakizwa neza ubwo nagiyeyo mu mavuna icyumweru cyose ariko nkagenda mvuga ndashaka gukizwa nahura n'umuntu numva mbese uko nagenda gukona wangizwa nkabigabanyamo gakeya n'ibindi bindi nabyo nkanyangabanyaho gakeya ariko nkumva ntibihagije neza nkumva mbese hari andi hantu nshaka kujya nkumva hari andi hantu nkumva mbese ni ikintu kinsunika nkumva ndanyotewe ku buryo numvaga nshaka Imana cyane nk'uko numva nyine ndushye nkumva yansanganira cyane kuko numvaga ndushye cyane umushumba wanjye yajyaga avuga ngo nta mwana uvuka ngo narangiza yuzura ingobyi nyine niko byagenze narasengaga ariko nyine ntarareka ibyaha narahukaga nagasomagaho gake mbese ku buryo n'umuntu yari kumbwira ati umuntu twigeze kwibonanira yari kumbwira ati ngwino twongere twikorere imibonano wumva nta kibazo wumva ko nari ntarakizwa neza ngo ngera ku musaraba nyine nkizwe bigaragare nuko akomeje rero muri izo nzira zo kugwaguza uyu munsi ejo kababisubiyemo mubwo abantu mwasambanaga bakongera bakaguhamagara ukongera ukagenda ibyo urwo ruvangitira nyine wumvaga amaherezo azaba yahe numvaga nshaka Imana nkumva nshaka gukizwa nkumva mbese nkumva ndabikeneye ariko kwa kundi nyine kwa kudakizwa nyine ngo umaramaze nkumva ryajwe rirambwira ati uribeshya se biriya se biriya urimo ni igipindi biriya urimo wapi gutyo nyine amajwi ya satani akanyungurira nibwo nabikoraga kuko amajwi ya satani yanyunguriraga ntarakizwa neza usi uracyagwaguza uyu munsi urajya kwirebera umugabo umunsi umugabo wawe ntago nubakikunyuze uyu munsi urajya kwirebera undi ejo ukareba undi uyu munsi urinywera akayoga ejo ugasubira mu nzu y'imana uyu munsi ubayeho ute ubu ni ubuhamya bukomeye cyane ni ubuhamya nshobora kubwira umuntu akabasha kugira aho ava n'aho ajya ubwo ibyo byose ndagira ngo mbabwire imbaraga z'imana ndagira ngo mbabwire uko imana igira neza ndagira ngo mbabwire uko imana ibohora ubu tuvugana data twese yampaye agakiza yangiriye neza narasenze nyine nkajya nsenga mu badive narasengeye nk'ukwezi numva ntibihagije numva ntibifashije ariko nkajya mbibwira abantu badukurikiye mushobora kwibaza muti ese Jani ubu uyu munsi yameze ate uyu munsi arajya kwishakira abagabo akongera akagaruka mu nzu y'Imana ngo uko urwo ruvangitiranye ruracyari muri we ushobora kwibaza se wa mugabo we yaramuretse cyangwa se bari kumwe ibyo ni ibibazo byinshi wakibaza ariko nta kundi washira amatsiko ufite uretse kuzadukurikira mu kiganiro cy'ubutaha aho azatubwira amashira cy'inyuma niba yarahindutse niba n'ubu ngubu akimeze kwa kundi muzadukurikire